Muraho murakoma amashyo, ikaze ku Mateka Nyarwanda, nanjye nkaba Wigaba rwa Nkwakuze. Imigani nyarwanda: Nyarubwana na Shebuja. Kera umuntu yarahagurukaga akajya guhakirwa inka, akagabana vuba cyangwa se bitinze, inka akayicyura. Hakabaho n'urambirwa cyangwa se aho yakeje baragaye imirimo ye, bagataha amaramasa. Uwagabanaga inka akayicyura ntibyaciragaho, yaratahaga ariko akagira iminsi yo gufata igihe kwa shebuja. Habaga iyo umugaragu atinda cyangwa se agataha vuba, ibyo byaterwaga n'uwumuhatse. Umugabo agiye gufata igihe kwa shebuja, asiga umugore n'abana bakiri batoya, ajyana n'imbwa ye Nyarubwana. Atindayo ndetse aza no gutera akanda. Akanda ni amapfa. Imbwa irasonza na shebuja yubukwa. Umugabo atekereza gutaha adasezeye biramunanira, kuko yatinyaga kuzanyagwa inka ze. Bukeye Nyarubwana ihamagara shebuja, aramubwira iti: "Ko reba tugiye gupfa tuzize inzara, nta kuntu twakwirwanaho?" Umugabo ati: "Twabigenza dute se?" Nyarubwana iti: "Nzajya njya guhiga inkwavu, inkware, isha, maze njya ahiherereye notse, nizishya nze nguhamagare turye." Umugabo aremera, asangira na Nyarubwana. Igihe cyo gutaha kiragera, umugabo n'imbwa ye bageze mu nzira, umugabo ati: "Umva rero Nyarubwana, ubu turatashye kandi narahemutse, twarasangiye, nasangiye na Nyarubwana. Uramenye ntuzagire icyo uhingukiriza umugore wanjye, kandi ntuzagire undi muntu mubiganiraho. Uzarama kubivuze nzakwica." Nyarubwana iti: "Sinshobora kumena ibanga." Baragenda bagera imuhira, umugabo arakirwa, arazimanirwa, Nyarubwana nayo bayiha ibyayo. Bukeye umugore abaza umugabo we ati: "Ariko wowe n'imbwa yawe ko mwabyibushye, mwabyuhijwe n'iki?" Umugabo ati: "Kwa databuja badufashe neza cyane, baturinda icyitwa inzara cyose." Umugore yumva ntashizwe. Bibaho ageze ahamagara Nyarubwana ati: "Mbwira icyabyibuhije wowe na shobuja. Nutabimbwiye nta kindi gihano nzaguha usibye kukwicisha inzara." Imbwa iti: "Batwitayeho, tubona ibyo kurya n'ibyo kunywa byinshi." Umugore yanga kubyemera, yanga kugaburira Nyarubwana. Nyarubwana iwanyu igiye guhodoka, iragenda yegera nyirabuja iti: "Nyine urabona najyaga guhiga inkware, urukwavu, isha, nkabaga nkotsa, ngahamagara databuja tugasangira." Umugore ati: "Nuko urakoze, dore igaburo ryawe nk'uko bisanzwe." "Ishyano ryaraguye! Ubonye ngo umugabo wanjye asangire n'imbwa ahumane, none nanjye akaba ashaka kumpumanya. Nako byarangiye, nta gisigaye, ntabwo tukibanye, ndagiye, ngiye iwacu." Nyarubwana ikaba yari ifite ibibwana. Ibonye nyirabuja arakaye yitegura kugenda, ifata ikibwana cyayo gishyira mu gicuba cy'amata y'amacunda nyirabuja yanyweshaga umuceri. Umuceri ni umuseke cyangwa umuheha banyweshaga amata y'amacunda. Umugore mbere yo kugenda akajya aza agasomaho, ariko atazi ko harimo ikibwana. Nuko mu gitondo cya kare umugore abwira umugabo ati: "Urabeho, sinshoboye gusangira n'imbwa." Agenda ubwo. Umugore amaze kugenda, umugabo ati: "Nyarubwana rero wararikoze, wamennye ibanga, none dore ibibaye." Nyarubwana iti: "Ceceka, nzamugarura bidatinze." Mu gitondo cya kare Nyarubwana irabyuka, ibanga ingata, yenda igicuba kirimo amacunda, umuheha n'ikibwana, irikora n'iwabo w'umugore. Umugore yikubise amaso, agenda yiruka yisanganira ku bikingi by'amarembo, agira ati: "Ni ibiki, Nyarubwana?" Nyarubwana iratura, ipfunda igicuba, yereka nyirabuja. Akubise amaso cya kibwana arumirwa. Nyarubwana iti: "Nta soni ufite zo kundira abana ukabasomeza amacunda, warangiza ugafata inzira ukitahira, ukigira iwanyu nkaho nta cyabaye? Nzanywe no kugira ngo mbyereke ababyeyi bawe ndetse n'abaturanyi, hanyuma baducire urubanza, bavuge uko ibyawe bikwiye kumera." Umugore ati: "Ceceka, ceceka, ushege imbere dutahe, ese ntugeye no mu rugo, hato iwacu bitava banakubaza ikikugenza." Umugore yihina mu nzu, afata utuntu twe yazanye, abwira iwabo ati: "Umugabo wanjye yantumyeho ko arwaye arembye, none rero nta kundi nabigenza, ngiye kumurwaza." Umugore na Nyarubwana bafata inzira barataha. Umugabo abonye umugore we aramubaza ati: "Ubwo se ari ugusangira n'imbwa, ari no kurya ibibwana byayo, ikigayese cyane ni ikihe?" Umugore aceceka buri icyo arenzaho. Si jye umugani. Turagushimira cyane ko udukurikira, tubiha agaciro cyane rwose. Ujye wibuka kutubwirira n'abandi. Tekereza ko wamaze gukanda kuri subscribe no ku nzogera. Nanone mu gihe wumva wishimiye ibyo dukora. Wabigaragaza ukanda kuri like cyangwa se ukagira icyo uvuga muri comment. Ushobora no kutubwira uti muzatubwire no ku mateka runaka runaka cyangwa ibyabereye aha n'aha. Nanone ushobora kuvuga uti muzatubwire n'umugani uyu n'uyu cyangwa se insigamigani iyi n'iyi. Tukwarikiye gukomeza gukurikira n'ibindi tugenda dushyiraho. Erega n'ubundi ngo utazi yava ntiyamenya n'iyajya.